Element aho bigeze ngiye kukurega muri RIB imyaka ibaye 3 nkwishyuye amafaranga yanjye ngo nkorere indirimbo wanze kuyikora wanze no kunsubiza amafaranga. Gukorana na Element ntago nasinye muri Illuminati, ntago nigeze nsinya contrat y'amaraso. Ngewe byiza nje ntago nakongera gukorana na Element. Ikindi Element buriya agira ikintu cyo ku niba nabwita ubwana nagareba business. Ntagiye na kimwe ubusambo no guhemuka bitabaye turufi ikoreshwa n'ibisahira ndabihora birarikiye kuriganya no kunyunyuza imitsi yabo birusha intege mu mujyi wo kwigwizaho ubutunzi hatabayeho kwiyuha ko yakaba mugani w'abanyenda mbugira uti umugabo n'uryo twakarya n'utw'abandi kurya utw'abandi biramutse bikugira umugabo w'igikwerere nk'uko abanyenda mbi babyizera icyamamare muri muzika nyarwanda Element L yaba atazigera basugabo kuko yari utw'abandi benshi nkawe buke yarya n'utwa rubanda rugufi. Nawe tekereza kumva inkuru ivuga ngo producer Element arashinjwa ubwambuzi na service byacanze birirwa ushishura indirimbo z'abandi bahanze akagira naho amusebereza mu ruhame rw'imbuga nkoranyambaga ngo yanze kumusubiza amafaranga ye ananga kumukorera indirimbo ye yamwishyuriye. Element aho bigeze ngiye kukurega muri RIB ngiye gukurega muri RIB ndaguhamagara ntunyitaba ndakwandikira ntunsubiza imyaka ibaye 3 nkwishyuye amafaranga yanjye ngo nkorere indirimbo wanze kuyikora wanze no kunsubiza amafaranga. Impamvu mfashe ino video ubundi ntabwo byari ngombwa ko mfata ino video ngo nyishyire kuri social media kuko narakwandikiye kenshi no kugira ngo nubibona uze kuza kunsubiza amafaranga yanjye bitarenze icyumweru. Nibirenga icyumweru ndajya gutangira ikirego muri RIB. Amafaranga yanjye warayakiriye ibyo twavuganye wanze kubikora imyaka 3 yose ishize nkwandikira nguhamagara twahurira ahantu kambwira ngo nzaze kuri studio naza bakambwira yuko udahari. Iyo ntago ari business ndi gukora. Nakwishyuye amafaranga kugira ngo nkorere indirimbo ingirira umumaro nyicuruze imyaka ibaye 3 irumva iyo ndirimbo itamaze guhomba nakoze izindi ndirimbo nyinshi ubu icyo nkeneye kunsubiza amafaranga yanjye. Nubone ino video wihanganeho kabyarawe nimero yanjye nohereje amafaranga wongere yasubizeho uyansubiza amafaranga yanjye nimba projet yawe waranze kuyima. Imyaka 3 ni myinshi ubitse projet y'umuntu kandi yarakwishyuye amafaranga yose. Murakoze cyane. Cyakora nyuma yo kumwambika ubusa nk'inkende iri mu bushorishori bw'igiti Nyamungu yese yikebuka nawe arigaya ubundi amwishyura utwe tungana n'ibihumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda ariko adashyizeho inyungu y'ubukererwe bw'imyaka 3 yamaranye ideni rye. Element wizirwa n'umugayo yanahimukiye byeruye abahanzi nka yampano wanze kuri pfana mu kwakira kwa 2024 mu kiganiro Sunday Night ubwo yarabashijwe ku ndirimbo ye yise Hawayu yaramaze iminsi mike ashyize hanze. Muri iki kiganiro yampana ashize amanga yabanje guhishura ko Element yaramumaraniye indirimbo Hawayu imyaka 3 yaranze kuyimuha ibintu we yisubuhemo bukabije yasasiye muri ubu buryo. Ngewe byiza nje ntago nakongera gukora na Element. Ikiretse Element kumva ahinduye ibintu dore n'ikiza nuko yabaye umuhanzi uwo mwanya ntago azongera kubona wenda wo gukorera abahanzi. Ikindi Element buriya agira ikintu cyo ku niba nabwita ubwana niba nabyita ikintu cyo nagareba business areba ikintu cyo kuvuga ngo naguhamagaye tujye gusangira utuntu. Urabona nyine bara jene na abajene nyine rwumva baga tujye gusangira breva tujyane muri gym ubwo niba mudahurira muri iyo si ntago muri inshuti turwo byumvisho kintu agaha umwanya nyine abo bantu bahorana kirengagiza ikintu cyitwa kazi na business. Element agira kuvuga ngo ibihembo by'umwaka bitware turwo byumvisho kintu ibihembo nyine batanga mu muziki by'umwaka aba ari we ubitwara. Rero guhera mu kwa mbere kugeza mu kwa 4 nta ndirimbo yapfa kuguha ngo isohore. Riko byumve kunateye mu kwa 5 kugeza mu kwa 9 abari gusohoramo ama project z'abahanzi afite indirimbo kugira ngo igihe nyine abari gukora hit muri sama nyinshi kugira ngo icyo kintu kibiki. Rero urumva iyo saba yarubatse ihombya bamwe ikungurana n'abandi. Kumpereza indirimbo yanjye ukahita uyimperezanya indirimbo imwe na Chris Easy ukahita umperezanya indirimbo na Kevin Kade ukahita umperezanya indirimbo na Kenny Soul ukahita uyimperezanya abahanzi nyine bose bari hejuru na melody kameme indirimbo yanjye bamaze kuyitwika. Turi kubyumva kubw'inyungu ze
apana inyungu zanjye kandi mba nkwiye kuba naramwishyuye amafaranga na menshi uriya muhungu aranahenze cyane utamubona kuriya. Ibyo bintu ntabwo abahanzi bajya babivuga, ntabwo babivuga. Ubajije Wokama, ubajije ba Juno Kizigenza, ubajije bano bahanzi nyine niko wenda batabivuga kubera ko wenda baba bamutezeho ibindi bintu ntazi, ariko ntabwo bishimira system yewe, kandi mu by'ukuri ntabwo ahora gahanze buriya. Ubwoko bw'ubuhemu bushingiye ku gukora ibihangano by'abahanzi nabi ni nabwo umuhanzi Davis D aherutse gushingiraho yikoma Element wananiwe kurinda isezerano yamuhaye ryo kuzamukorera indirimbo ihwanye n'agaciro k'amadolari 400 yamuhaye muri 2023 ubwo indirimbo ye Bermuda yasebwaga ku rubuga rwa YouTube bigizwemo uruhare n'amakosa ya Element wakoze iyo ndirimbo, ariko ntiyishyura umunyanigeriya wayisibishije kuri YouTube kubera ko atishyuwe na Element wayimucurangishije marika kanga kumwishyura cyakora inyemeza kugarurwa ari uko Davis D yishyuye mu cyimbo cya Element wari warahawe byose na Davis D ngamukora indirimbo izira makemwa nubwo byarangiye Nyamuhungu yayikoze mu buryo bwa findi. Gukorana na Element ntago nasinye muri Illuminati. Ngo numva barakwica. You understand? Ntago nigeze nsinya contrat y'amaraso. Cyane ko ntiyakoze kuri Biryogo. Cyane ntago yakoze Dede, ntago yakoze Sexy, ntago yakoze Biryogo, ntago yakoze Soso, ntago yakoze ibyo bintu byose byagize Shanboy wariwe akajya muri Guma Guma before yuko Element abaho. So gukorana nawe nakorana nawe nk'umumiziki, ariko ntago nakorana nawe under him. Kano kanya mfite indirimbo yitwa Roro, iraruta indirimbo zose yankoreye. Roro wakoranye na Road. Yes. So iriya ndirimbo kano kanya iri kugenda nk'iri ku gishishwa cy'umuneke. Iri kugenda kandi without anything yo kupushinga. So rero indirimbo nziza yava everywhere, ntago yava ku muntu umwe gusa. Hirya y'abahanzi banenga ubuhemu bwa Element hahora hicaye abashoramari nka Kenny Mugarura uyobora 155 AM ngo wamusinyishije amasezerano y'imikoranire y'imyaka 3 mu ntangiriro za 2023 nyuma Nyamuhungu akaza kuyahonyora amaze gukora ubwambuzi bwa miliyoni zirenga 30 z'amafaranga y'u Rwanda. So rike turamubwira ati Element twebwe icyo dushaka turashaka ko art yawe ikura, ariko turashaka itubyarira n'inyungu. Yego. So what we are going to do, turaguha studio fully equipped. Yego. Icyuma cyose ukenera muri studio turakiguha. Yego. Nawe icyo dukeneyeho nuko tugukeneye ko dusplitinga amafaranga ya production. Yego. Dusettinga pourcentage tuzumvikanaho turazisinya 60-40. 60-40. Ega contrat yageze bijya no hanze turayibona. Ibyo biri mu byongeye mu bintu bindi byandakaje. Yego. Amasezerano y'akazi yawe yashyira hanze. Ibyo rero birakorwa. Ariko mu myaka nk'ibiri ishize n'igice nta versement pe. Yego. Tumaze kuba verse nk'ifite ama pay stubs mfite nk'imiliyoni n'igice yavirishije gusa. Okay. Hafi mu ndirimbo 35 zirenga. Maze kumwaproachinga na legal team hafi inshuro ebyiri. Ntaga dusubiza. Nibikomeza kudakunda biri bugende bite? Ibyo nibyo wifuza ko mwakwica mukaganira, ariko ntari correspondinga approach muri gukora biragenda biterera. Harabaho arbitration. Nta bundi buryo turi mu gihugu cy'amategeko pe. Yego. Hari ibyavugwaga yuko byibuze apari ibyo ngibyo byo kwica contrat, byibuze mubaze indirimbo mwabonye byibuze ayo mwageraho mugana ari miliyoni zigera muri 32 cyane. Nibyo biraho. Yego. We are waiting for his response. Yego. We are waiting for his response. Ashobora kutubwira ngo ni make kuri ayo cyangwa ni menshi kuri ayo, kuko nimba ari menshi kuri ayo akaba ari izindi ndirimbo wenda zihari tutazi, icyo gihe icyaha gishobora guhinduka fraud. Yego. Ni kibe kikiri icyaha cyo kutishyura gusa. Yego. Cyangwa kikaba n'icyaha wenda cyo kubeshya. So nibishaka kubihangana bizatuma tujya mu mategeko. Urazana abafana bahangane n'amategeko. So ntago rwose ibyo bintu it's the worst case scenario, ariko situishaka. Yego. Twe turifuza ko tuganira bikava mu nzira. Cyakora kubera ko kwambura umukire bigoye nko kugira mu ijuru udapfuye, Element yaje kwikubita agashyi mbere y'uko ajyanwa mu mategeko yemera kuyoboka inzira y'ibiganiro na n'ubu bigikomeje nk'uko Element yabihishuriye Kiss FM muri Kamena 2025. Nta business yose ku isi ibamo ibibazo, ariko birakemuka.
birakemuka cyane cyane iyo abantu ubwabo bahuje bakanaganira ibyo byose birashoboka so utubazo twose twaba turimo utwo ngutwo twose turi gukemuka cyane. Abajura ubunyangamugayo buke bwa Element usigaye waraninjiye mu buhanzi bw'indirimbo banazirikana ko yatsinzwe intambara yo kwitirira injyana nshya yiswe Afroga ko yafafaritse bwa mbere mu ndirimbo yise Mirere ariko yakubiswe inshuro n'indirimbo nka Akayobe, Mukesha n'Abahungu zakozwe na producer Package uri mu biganza bya Nduwimana Jean Paul wamamaye nka Nobja ufatwa nk'umucurabwenge wadukanye bwa mbere igitekerezo gishya cy'injyana ya Afroga ko Element yiyitirira. Icyitwa Afroga ko that's my property so ubwo bivuze ngo Element yibye property ya Country Record akaba ari kwiyitirira. So his support us to promote Roba mu rundi ruhande nubwo ari kubikora mu buryo buri illegal. Uyu Nobja tuvugane nawe wacuze kandi akanarira impano ya Element mu gutunganya indirimbo z'abahanzi. Cyakora uretse umurenzaho wera ibijumba ariko Nobja azirikana ko Element nk'umwana yaririye muri Country Record atarakwiye kumusezera gitaraganya atanamuteguje igihe yajyaga kwa Coach Gael muri 1:55 AM byongeye akanamutungura ari mu bihe bikomeye byo gupfusha muri umuna we Kinyoni muri 2022 by'akarusho akanamusezeraho atari no mu Rwanda ngo wenda babiganireho mu buryo bw'umwihariko nk'umuntu nyine wari waramugiriye neza itari kwiye kwitorwa inabi nk'uko byagenze. Kubera na situation wenda yagiye ndimo like yo gupfusha muri umuna wanje agenda nari mu gihugu ndi Burayi narindi Burayi mu bintu narindi muri situation mbi pe nkeneyemwe abantu nkeneyemo inshuti zimbwire ati komera you see ariko niba yarahisemo kugenda kuriya n'uburenganzira bwiwe uwo niwo mutima wiwe wenda njyewe ari njyewe ntabwo nabikora wenda nabanza nkavuga ngo it's okay my brother you see ariko we niba ariko yahisemo nta n'ikibazo nta nubwo buriya umubaji w'imitima ntabwo yayiringanisha ntabwo twese dushobora kuba bamwe. Element ushinjwa gukunda umugayo asanzwe ataragafuka imvugo rimwe mu ruhando rwa muzika nyarwanda amazemo imyaka 7 ari nayo mpamvu mu kiganiro cyacu cya none tugiye kwitsa ku ncamake y'amateka n'ibigwi bye byatangiye kugwira no kugwamo inshishi kubera ubuhemu bwe. Wageze kuri Jafem Entertainment kandi cyo gukurura kizi ikaze rero mwisi byamamare aho ubuzima bw'abamamaye buri ku karubanda. Nitwa Shadrack Niyonshuti ni munyemerere dutangire gutya. Ubundi amazina yiswe n'ababyeyi be Mugisha Fred Robinson wavukiye mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Karongi ku itariki 25 Nyakanga mu mwaka w'2000. Mu muryango w'abana bane bavukana Element niwe mfura kuri se na nyina. Nyuma yo guca akenge ubwo yatangiraga amashuri abanza ni nabwo yatangiye kurota inzozi ze za mbere arizo kuzaba ikirangirire mu gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga. Ubwo yatangiraga kwiga amashuri yisumbuye Element yahise ahindura umuvu atangira kurota kuzaba umunyamuziki kubera gukunda kugaragara cyane mu makuru atandukanye yo ku ishuri ari umuririmbyi ngenderwaho muri yo. Ageze mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye Element yahise atangira kwiga gukoresha ibicurangisho bya muzika bitandukanye aho yigaga muri Saint Andre anacurangira Nyamirambo muri orchestre imwe. Nyuma yo kuronka ubumenyi buhagije mu gukoresha ibicurangisho bya muzika yahise anatangira kwiga gucuranga akoresheje porogaramu za mudasobwa ubwo yari atangiye kwiga icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye. Amashuri yisumbuye Element yashyizeho akadomo muri 2018 ayarangiriza muri College Saint Marie Kibuye aho yigaga mu ishami ry'imibare ubugenge n'ibyerekeranye n'urusobe rwa mudasobwa. Nk'umwana wari umaze kugira ubumenyi buhagije mu bijyanye no gukoresha ibicurangisho bya muzika bitandukanye akirangiza amashuri yisumbuye yashatse guhita yinjira mu muziki ariko ababyeyi be babanza kumubera ibamba. Gusa kubera umuhate ageze mu kubibumvisha nabo baje kumwumva baha agaciro umuhamagaro we cyakora basigarana impungenge z'uko umwana wabo yari akiri muto ari nacyo cyatumye bamureresha nyirinzi itunganyirizwamo umuziki yitwa Country Record Nduwimana Jean Paul wamamaye nka Nobja ngo amufashe gukarishya ubumenyi bwe mu bijyanye no gutunganya umuziki. Akigera muri Country Record muri 2019 yabanje kujya yigishwa gutunganya umuziki bya kinyamwuga na producer Isopro maze umwete w'umufasha gutyara vuba. Nyuma yo gutyara Nobja yamwitegereje neza ubundi amubatiza izina Element. Ubundi bigeze muri Gicurasi 2020 umuhanzi Bruce Melody amwizeriramo amuha amahirwe mu kuri indirimbo yise Hands Up yanahise yamamara mu ruhando rwa muzika nyarwanda ari nayo ndirimbo ya mbere y'umuhanzi Element yarakoze nka producer ku myaka ya 20 y'amavuko. Nyuma yo gukora indirimbo Hands Up ya Bruce Melody kamamara Element yahise abengukwa n'abandi bahanzi nyarwanda batandukanye barimo nka Uncle Austin yakoreye iyo yise ku mutima, Mafomire yakoreye Juno Kizigenza, Mikuru yakoreye Davis D n'izindi z'abahanzi batandukanye.
muri 2022 Element L yahise anerura yinjira mu buhanzi bw'indirimbo yatangiriye kuyo yise Kashe, iri no mu ndirimbo z'inyarwanda zakunzwe muri uwo mwaka wa 2022. Umwaka wa 2022 wanasize Element asezeye kuri Country Record mu buryo butavuzweho rumwe, ubundi bigeze ku itariki 16 Mutarama 2023 ahita asinyana amasezerano y'imikoranire y'imyaka 3 n'inzu ifasha abahanzi ya 155 AM. Mbere yo kujya muri 155 AM, Element yabanje kwegukana umurundo w'ibihembo bitandukanye mu muziki nk'umuproducer w'umwaka mu bihembo bya Isango na muzika yegukanye inshuro 3 kuva muri 2020 kugera muri 2022 na Kisama Award ya 2022. Element wagerageje gukora imirimo ibiri ariyo kuririmba no gutunganya indirimbo z'abahanzi kigera muri 155 AM. Yakoze indirimbo nyinshi z'abahanzi nyarwanda na mpuzamahanga zakunzwe na Kurize ku giti cye nk'umuhanzi zirimo n'izitari zagaragayemo nka Fudetwa ya Loskana wamwiyambaje cyo kimwe na Bruce Melody. Kugeza ubu nta muhanzi w'umunyarwanda ukomeye utarakorana indirimbo na producer Element washoboye byinshi akiri muto ariko akananirwa n'ibintu bibiri ari byo kuba inyangamugayo no kugira umwimerere w'ibihangano akora, kuko inshuro nyinshi akunze gushinjwa gushishura indirimbo z'abandi bahanzi batari abanyarwanda. Muri 2024 Element yongeye kwegukana igihembo cy'umuproducer mwiza w'umwaka mu bihembo bya Isango na muzika bigeze muri 2025, yongera kucyegukana higitse bagenzi be, hanyuma bigeze mu ntangiriro za 2026 acagayigo kuko umunyarwanda wa mbere wegukanye igihembo cy'umuproducer mwiza w'umwaka ku mugabane wa Afrika mu bihembo bya Afrima Awards 2026. Nyuma yo gutandukana na 155 AM mu mvuru tugeze kwitsaho mu ntangiriro z'iki kiganiro, kuri ubu biravugwa ko Element yatangiye kandi ageze kure umushinga mugari wo kubaka studio ye cyangwa se inzu ye itunganyirizwamo umuziki. Hirya yo gukora indirimbo z'abandi bahanzi kugeza ubu Element nk'umuhanzi ku giti cye amaze gukora indirimbo enye arizo Kashe, Mirere, Tombe niyaherutse gushyira hanze yise Maso. Gusa nubwo uyu musore wenda kuzuza imyaka 26 y'amavuko yinjiye mu buhanzi bw'indirimbo ariko akunze gushinjwa kugira ubunebwe bukabije iyo ari ku rubyiniro mu buryo bubihira bitabiriye ibitaramo akunze kuririmbamo. Ni nuko nsoje ikiganiro cya none. Nitwa Shadrack n'inshuti. Iki ni Jafem Entertainment. Mukomeze muturebe kandi mudukunde.